Hanyuma muri mwebwe ninde wigeze ukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? Wanduye sida, ubwo nibyo ashatse kukubaza. Oya. Ashobora kuba ataranduye sida, ariko yarakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye. Nta n'umuteza yaranduye. Ni izihe ngaruka mubona, ni ibihe bibi byo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? Mbese abana bavutse baravuga. Ari byiza idakingiye kuko hazamo indwara nyinshi. Nk'izihe? Amburugu, imitezi n'izindi ngaruka ziza mu mibonano mpuzabitsina. Wigeze ubona umuntu urwaye imitezi? Cyane rwose. Aba ameze ate? Akaba n'iyo umwegereye abanuka. Ni iki wabwira urubyiruko rukishora mu buraya no gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? Ikintu nababwira ni ukwifata, waba utifashe ugakoresha agakingirizo. Ugakoresha agakingirizo. Suhuza abantu nka batatu cyangwa bane wumva ushaka gusuhuza. Umuntu nsuhuza ni nawe mubyeyi wanjye twagira mu ngufu Faustin uri Maraba n'umudamu wanjye. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yitwa nde? Ntabwo naba muzi. Eh? Ntabwo muzi. Ntabwo umuzi? Watubwira minisitiri w'intebe yitwa nde? Eh? Ntabwo muzi. Ntabwo umuzi? Ntabwo mushyira amateka ngiye. Watubwira gitifu w'uyu murenge turimo uko yitwa? Ndamuzi ariko ntabwo nibuka uko yitwa. Eh? Ndamuzi ariko ntabwo nibuka uko yitwa. Ntabwo wibuka ukuntu yitwa? Banze kwizana karese. Watubwira minisitiri w'urubyiruko uko yitwa? Bita Aurore Mimoza. Eh? Aurore Mimoza. Aurore Mimoza niwe minisitiri w'urubyiruko? Eh? Siporo ni Aurore Mimoza. Ariko kugira ngo inshingano zose bazisize hamwe. Ngamwe munyegere dufate agafoto dusoze. Imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Urubyiruko, imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Ingengabitekerezo ya jenoside tuyirandurane n'imizi yayo yose, tuyitwike, ishye, ikongoke ubuziraherezo. Tugasubiremo: ingengabitekerezo ya jenoside tuyirandurane n'imizi yayo yose, tuyitwike, ishye, ikongoke ubuziraherezo. Aho aho aho, mutima w'urugo. Yes, ibihe byiza kuri mwe mwese mudukurikiye. Ndabizi neza ko aho muri hirya no hino muba mumeze neza, kandi n'abatameze neza mwihangane, ubuzima niko. Gukora bimeze no kwihangana. Urumva, hanyuma rero hano twebwe twababwiye ko gahunda zose, gahunda zacu ari akazi kanya kazi, akazi niko ka mbere, kandi akazi niko gatunze abantu. Hanyuma rero dusanze umuvandimwe, yewe ni ndi inkubito y'imanzi, ndi imfura cyane, ni MC Imena Gitero Moses. Vipi man? Sana. Umaze utumusa ariko se iyegereze mikoro twiganirire man. Ndakeye, ni sawa. Akazi mba ndi mu kazi, nta kibazo, amafaranga araboneka, nta kibazo. Abantu rero bakurikiye Imena TV Show barashaka kumenya urinde. Nitwa Nshuti Emmanuel. Inde? Nshuti Emmanuel. Emmanuel, siko twitirana umunsi, eh? Niba twahuye byayo ni uko. Habinshuti Emmanuel, Habinshuti, urubatse se? Kubaka ko bigoranye no mwishyura biragoranye, ariko n'ibitekerezaho nabyo birimo biraza gake gake. Mwese ikigoranye ni iki? Agafaranga karimo kagenda kaboneka, ubona ko hano turakora, twe turabaje turaje turimo abana. Aba bose murakorana, iyo se mukorana, umunsi umeze ute se? Ibintu make sinari bimwe, ibintu make. Umeze ute se papa? Turagenda, witwa nde wowe? Eh? Bose hari ikivugo ufite se man? Muba mwaje ku majobu. Hari ikivugo ufite se washobora kwivuga se? Oya mwana, ushobora kugerageza mwana. Uzagiye ko nivuze. Abandi mboneza abakuza rutabagerekegere ku rugamba mushaka mutagira imibabona nkahora iberekereza muri rwa muri majyambere ajya ku rugamba rwo gomera nyiye. Bamwumvise umusaza ko avuze ngo guma guma. Cya nawe icukura ari nywa mwana. Nawe ni umusaza. Umva mwana, umva nkubaze se witwa nde? Uri bize? Mwana, uretse ko usa gutyo wowe. Kubera Imana. Gara kubera iki? Reka bari Aba kubera icyo ari mu ngufiya. Nyine kusa gutya biba byagenze gute ma? Kusa gutya biba byagenze gute? Ngo kubera Imana. Ukora ibiki? Ahubwo nk'izo nanasizwa ko tutazamamaza zikagaragara hano. Niko biba bimeze. Nose mukunda inanasi se? Wazanye inanasi se ukayibagira ababajama nkayibagurira ma? Izi inanasi nini ma? Nziza cyane, nziza kabisa. Ifite amaribori. Erega umuntu wese aba agomba kubaho. Umuntu mutwaze da. Wanyitabiye umuntu usobanura ko ndimo kuganira. Murangire hano ahadusanga. Abaguha akamikoro se mumutisha akamikoro. Akira. Kuganira n'umusaza. Twiganire musaza. Icyo cyuma nawe hano. None se ninde uri buyibage se? Si wowe uri buyibage se? Wagize vuba shuri. Wagize vuba niga. Reka mbabwire mwana. Buriya ubuzima tuba turimo mwana bari ubuzima bubi sibyo? Ariko tuba dukwiye kubana kijama sibyo? Tugafatanya, niyo mpamvu bari kuvuga ni imena y'igitero. Yewe nshobora kuba nabonye ibyo kurya nariye ariko hari umuntu utabonye icyo kurya. Ndabeshya. Niyo mpamvu mvuze ni reka mbacangemo inanasi isangirire sibyo? Abumva babishaka banyegere dusangire inanasi. Buriya kubaho ni ukubana. Bakabaye maze no kubaga inanasi. Ngo iki? Ngo ako karirimbo ngo iki? Usasubizayo. Iki? Wamurangiye? Yamenya aho ari hose. Oya niyongera guhamagara ndamugongera umurangire. None se jye nagize ikibazo ko nyine kusa gutyo gusa umweru byagenze biti. Ukora iki? Usya ku cyuma. Hanyuma abantu benshi cyane n'urubyiruko, urubyiruko rudukurikiye, urumva urubyiruko rudukurikiye hirya no hino, abenshi bavuga ko akazi kabuze, yewe hariho n'ibibazo by'ubukene. Wowe ibintu bijyanye no kubura kw'akazi ubona gute? Ariko akazi kabuze. Akazi kabuze. Akazi karabuze nyamara niko abantu bavuga hano hanze, inzara imeze nabi. Nimbuga afite Ntibatinyuke, ntibatinyuke. Aya bagiye kutubeshya nanone. Inzara irahari, ndetse banze ngo inzara irahari, urubyiruko nta kintu rufite. Bariga ariko bisobanure neza mbanze nitabuye. Reka mubwize ukuri. Bariga bakarangiza ariko nta kintu barakora iki? Ahubwo baraba abanyamitwe b'abajura kuko nta kintu cyo gukora gihari. Nimba abantu bashobora kurangiza ari miliyoni imwe mu gihugu mu mwaka bazakora iki? Umwe yize uburezi azarira abana bangana iki, cyangwa se ni umuganga hari ikibazo gikomeye, nta kazi kari kuboneka. Ni uko mutabibona mwebwe. Hari ikibazo gikomeye cy'ubushomeri mu rubyiruko. Nubona hari abagize ikibazo Hanyuma nose ubwo se wabivuze wabishoje ari hano nakuze nkurangira. Hanyuma dore ikibazo gihari. Gira ku kananasi mwana kataho nanjye nirire. Kata kananasi. Oya kata gatoya, kata gatoya ko turi benshi. Turakirya cyose. Ya byeri yari ndabona ugiye. None se mureraga aho kugira ngo ngiye nguhe, aho kugira ngo ngiye nguhe byeri twasangira sibyo? Reka mbabwire no bavandimwe. Buriya ubu buzima tuba turimo sibyo? Twese ntabwo tuba tumeze kimwe sibyo? N'aba bandi bahari baziharira. Urumva? Umanye ku bagabo. Ariko oya, ababuraye nibo nshaka kuha gusa. Bose barabariye bose. Oya, buretse tubanze tumenye. Yaburaye ntabwo yakwishyura. Aburaye. Ntabwo yari yarya ngo birebe hahagije. Mwese habuze iki kugira ngo Hata n'ahangaha. Ahubwo abatari burya nibo bagiye kwiga, none ko tuje mu kazi tuba tudakoze. Mugeni Hanyuma wahasi iyi ngiyi bijyanye no Iradukwira. ibiyobyabwenge hano hanze mu rubyiruko, cyane mu bajene, wowe ubibona ute? Abajene, urubyiruko, akazi Mugeni. kabura, ugasanga Ntacya hata iyi ngiyi. Ariko ntabwo bose bageze, hari abagifite umuco bakigenderaho, bakagenda. Mbese ubona umuco, ubona kunywa ibiyobyabwenge hari icyo byakemura? Abantu benshi, abatipe benshi bajya bavuga ngo mane, ngo ngiye ngo ninywera ganja. Hano hari unywa ganja? Amaniga. Reka niganire n'uyu nguyu w'amaniga. Amaniga ari hehe? Nyibwirira, urubatse? Ufite umugore n'abana bangahe? Imwe nangahe? Oya, uramera turuwasa. Turoza ni turoza Uhagira ngo nzajye kwiba. Ni turoza kuko ndagura nyinshi. Turarya nyinshi. Sister, tuna 500 n'akatumbi. Oya, nta bya 500 we. Oya, ni 500 n'akatumbi. None se irangura 400? 400. 400, gira ngo usubize 400. Bumvikane. Mwebwe murumva inanasi igura 500? Ni cya kibazo nkubwira ngo uriho cy'ubukene buhari. Inanasi igura 500, murumva atari ikibazo? None ubu biraza kugenda gute ko inanasi iri guhenda 500, nta kintu kigura? Reba inanasi iri kugura 500, nawe yireba uyitegereze. Noneho twebwe twakatuye kubera ari isoko ry'abazunguzayi. Noneho isoko nyasoko rya Nyabugogo, inanasi iragura 500. Inanasi iragura 500. Wowe se nk'iyi nanasi uba ugurisha 500, wowe iranguye angahe? Mba nayiranguye 400, ni 100 mba ndi gufataho, kandi mba nateze. Ngwino ndebe ibigori nawe, ngwino ibigori hano. Kugira ngo sinibu uranganya we. Hanyuma uriya musista se, ikigori uri kukigurisha angahe? Ikigori uri kukigurisha angahe? Ikigori uri kukigurisha angahe? Ikigori kigurisha 200. Uba wakiranguye angahe? Wakiranguye 100, uvuga ngo ukungukamo 100 ryose. Hanyuma se ko leta yashyizeho uburyo bwo kureka gucururiza mu kajagari, abantu bakishyira hamwe, ndaje bro, abantu bakishyira hamwe, urayimera 400, ariko nta bintu bya 500. Nkumende uramera ka teresa kuko ndagura nyinshi. Aho genda urebe Nyabugogo inanasi. Nyine ngewe rega naje mu isoko, naje ahantu hagize. Waje mu isoko, waje ku Naje kuguteza imbere, s'il vous plaît. Niyo mpamvu nanjye naguhereye 400. Naguhereye 500. Urubatse? Urubatse wa mugabo? Urubatse, urubatse? Ntabwo nubatse. Hanyuma bwira ngo ni bande bakunda ikigori? Kera ibiraba bihwaniyemo, kera ibiraba bihwaniyemo. Hanyuma ndashaka umuntu wigeze kunywa itabi ho muri mwebwe. Ninde wanyweho itabi akarireka? Urumogi wararunyoye? Iyegereze mikorofone. Wanyoye urumogi, hanyuma waruretse bigenze bite? Abantu bajya bavuga ko umuntu iyo wanyoye urumogi kurureka ngo bitamworohera. Ubu ubwo ntabwo ujya ugira gutyo ukumva agatima kararehare? Batumaga ngira mu kibazo mugenzi wanjye, usanga ni ikibazo. Uza gusanga ari ikibazo. Sister, ngwino nkubwire. Mama, va kuri moto uze nkubwire. Ngwino nkubwire, mwana wa mama. Ariko ubwo ngubwo byose byera no kurya rero, noneho njyewe ngomba kwinywa bifungura no bifite ibyo na byeri bigomba kugenda. Hanyuma se. Isoko yagiye akorwa yo kugira ngo abantu bave ku mihanda, abantu bareke gucuruza ibintu bijyanye, babyita ngo icyarya bingibi. Kujya mu isoko n'ubundi. Uzunguzayi neza ikigori urakirya wenyine. Ca muze musangire, we muze musangire. Se turayisangira. Nabo bahe mani, nabo bahe, nabo bahe, nabo bahe. Oya, uravuze ngo bagabane aho atari umwanga uruhu rw'urukwavu rwisasira bangahe? Munsi ko yaje yakira. Egera hino, egera hino, egera hino, Fofo. Fofo, egera hino nkubaze. None se kuki wahisemo kutajya mu isoko, ukaguma kuba umuzunguzayi? Duha ubuhamya bwawe, icyaguteye gukora ibi ngibi, hanyuma Wakwiba ibigori mu nzu ukaza tukigurira. Waza kuba ibigori mu nzira cyangwa Jewe amasoko turayabona abahari. Uri idage mana. Ibyo byose uri gukora. Wazanye ibigori. Amasoko arahari, ariko nk'iri soko, isoko ryacu riri ahantu habi cyane, nta bakiriya tubona, niyo mpamvu twahisemo gusubira mu muhanda. Ntabwo amafaranga ari kuboneka mu isoko. Njyewe ntabwo nagishobora, ibyo bigori bikomeye cyane. Harimo n'ibyoroshye. Hanyuma rero wari uri kutubwira ko hanyuma mama ugumye aho ngaho gatoya umunota. Hanyuma mama ubona gukora akazi kameze gutya oya mbwira nyine, nari ndiho nkubaza nicyo wifuza kugira ngo uve ku muhanda, ukeneye nk'igishoro kingana iki? 100,000. Uwaguha 100,000 wahita uva ku muhanda? Nibyo, ntabwo ubeshya. None se ubona uvuga ko abantu bose b'abazunguzayi ari uko baba barabuze igishoro? Ko hari abavuga se ngo ko bakunda gukorera ku muhanda kubera ko bariho habamo inyungu nyinshi. Nayatanze, ahubwo nishyura agende. Niko ko hari abavuga ko bakunda gukorera ku muhanda kuko ariho haba inyungu nyinshi. Wasobanura neza akagura igishoro cyane. Ko hari abavuga ko gukorera ku muhanda ariho havamo inyungu nyinshi, kandi rimwe na rimwe ubona ko nawe ubucuruzi bw'ubuzunguzayi nta nyungu buha leta, ntabwo batanga umusoro, ntibagira bate. Mwebwe mubona gukorera ku muhanda gutya bitadindiza iterambere ry'igihugu? Ukunda ibigori cyane? Ukunda ibigori? Tubwire. Gucuruza ibisheke, hanyuma gucuruza ibisheke gutya ugenda ku muhanda ubicuruza gutya, ubona hari inyungu ifatika ukuramo? None kuki we wanze kwegera abandi ngo mujye mu isoko mucururize hamwe? Mbese 2000 wabijyana mu isoko utangira kuzakuramo. Mbese ibi bigori, ibi bisheke wabiguze 2000, wabiranguye 2000? Oya, ntabwo nabiranguye 2000, ariko nyine Hanyuma niki wabwira abirirwa bicaye mu rugo banga gukora, ariko namwe tubakangurira rwose kwegera abandi mukajya hamwe? Leta dore yashyizeho amasoko, dore nka ririya sinabonye ari isoko ryahoze ari iry'abazunguzayi, kandi leta ngo ibaha n'ibibanza by'ubuntu. Rero kuva ku muhanda muhave mwegere abandi, iyo muri hamwe ibyo mukora bibasha kubagirira inyungu, mugashobora no kugira icyo mugeraho. Niki wabwira isoko? Ibyo nibyo nshaka mbwira rata, sibyo? Kujya mu isoko hari imbogamizi zirimo? Nta kibazo kirimo. None kuki mwanga kujya mu isoko ngo mwegere abandi? Ntabwo tujyana, nyine se igishoro kiba ari gike cyane. Kandi leta yaratanze amahirwe yo kujya mu masoko, igenda ikora amasoko y'abazunguzayi. Nyine igishoro kiba kikiri gikeya. Niki wabwira abajene banga gukora bakishora mu buraya n'izindi ngeso mbi? Abagabo barabuze. Urakoze cyane kandi rwose ibintu by'ubuzunguzayi bireke, natwe turagutera inkunga dushoboye, hanyuma wegere abandi ujye mu isoko. Imana ikugirire neza. Hanyuma turimo dusoza ikiganiro cyacu. Twibwire, tangira twibwira. Inde? Mpano y'Imana Protogene, ukora iki? Ibiraka, ikiyede. Ibintu byose. Abayede ariko muri iyi minsi ngo muraryoshye. Mumeze neza kabisa ngo agafaranga muragafite. Ntabwo ari bose, hari abagafite. Hari n'abagafite. Yaba kuba muri butu kubera amafaranga. N'abagafite. Egera hino ariko. Ariko se ko numvise ngo abayede muri mu bantu bakoresha itabi ryinshi. Ngo kugira ngo mugire imbaraga mubashe gukora mufite akabaraga, muba mwanyoye agatabi kenshi, nibyo? Hari abakanywa n'abatakanywa, bose siko bakanywa. Wowe urakanywa? Oya. Mu cyayi. Ni cyo kiyobyabwenge ukoresha? Ntacyo. N'agatama ntabwo urebaho? Kagage se ni ikiyobyabwenge? Arabajije umusubize ikigage ni ikiyobyabwenge cyangwa? Hanyuma se iyo bavuze gahunda ya tunyweresi uyumva ute wowe? Tunyweresi. Iriya ni nziza. Iriya gahunda ni nziza. Usobanukirwa ibyo ari byo? Tunyweresi bivuze iki se? Kunywa inzoga nke itakubangamira. Kunywa inzoga nke ubasha kugenzura. Hanyuma turimo dusoza ikiganiro cyacu kugira ngo dutange n'amafaranga y'umunsi twateguye. Iyo twagiye kuri tele gutya tuganira n'abantu ariko tugatanga n'amafaranga. Ndagira ngo abifuza guhabwa amafaranga banyegere kugira ngo tunasoze. Ntabwo twagenda tutabasengereye kandi twagiranye ibihe byiza. Hanyuma ndagira ngo mbwire perezida wa Madagascar yitwa nde? Nibyo? Nibyo? Niwe. Nibyo. Umurwa mukuru w'Ubuhinde witwa ngo iki? New Delhi. New Delhi. Perezida wa Singapore yitwa nde? Ntabwo muzi. Perezida wa Kenya. Akira mbwira. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga mu Rwanda yitwa nde? Yitwa Paul Kagame. Uvuze ngo Paul Kagame. Ubwo aramuvuze niwe, njye ntabwo mbizi. Perezida wacu muri na siporo ndabaza ariko mahanga cyangwa se umuvugizi w'u Rwanda. Ushobora kutubwira ijambo orthographe circonnature? Aho byo nabyize ryari? Ubu nabyize ryari? Ugiye kumbaza icyongereza nk'icyo. Orthographe circonnature. Umubaza igifaransa ubaza ikinyarwanda. Hanyuma niki wabwira abajene bakiri mu biyobyabwenge, banywa ibiyobyabwenge banze gukora bashyize amaboko mu mufuka? Umujene agomba gukora mu mufuka agakora. Ibiyobyabwenge ntabwo ari byiza, bituma ugira ibyo wangiza, kubangamira umuturanyi wawe, abo mubana, ntabwo muba mubaye neza kuko ntabwo biba ari byiza. Wabyihorera ukagenda mu murongo umuhendo mwiza Nyarwanda, kuko ubu ngubu turi mu iterambere rikomeye cyane. Perezida wacu aratubwira ngo nidukore, tuve mu mufuka dukore, tugerageze. Nimba ari amaboko uyafite yose, niba waba uri ikimuga, uri n'ikimuga kirakora, niba wenda kuguru kumwe uragukoresha gukora. Amatora y'umukuru w'igihugu azaba ryari? Aza mu kwa karindwi. Ku itariki zingahe? Ninde? 15 z'ukwa kangahe? Tuzatora nde? Paul Kagame. Hari undi perezida? Oya, tuzatora perezida ariko dufite n'abadepite. N'abadepite. Hanyuma muri mwebwe ninde wigeze ukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? Wanduye sida ubwo nibyo ashatse kukubaza. Oya. Ashobora kuba ataranduye sida ariko yarakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye. Nta n'umuteza yaranduye. Ni izihe ngaruka mubona, ni ibihe bibi byo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? Abana bavutse baravuga. Ari byiza idakingiye kuko hazamo indwara nyinshi. Nk'izihe? Amburugu, imitezi n'izindi ngaruka ziza mu mibonano mpuzabitsina. Wigeze ubona umuntu urwaye imitezi? Cyane rwose. Aba ameze ate? Akaba n'iyo umwegereye abanuka. Ni iki wabwira urubyiruko rukishora mu buraya no gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? Ikintu nababwira ni ukwifata, waba utifashe ugakoresha agakingirizo. Ugakoresha agakingirizo. Suhuza abantu nka batatu cyangwa bane wumva ushaka gusuhuza. Umuntu nsuhuza ni nawe mubyeyi wanjye Twagiramungu Faustin uri Maraba, n'umudamu wanjye. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yitwa nde? Ntabwo naba muzi. Ntabwo muzi. Ntabwo umuzi? Watubwira minisitiri w'intebe yitwa nde? Ntabwo muzi. Ntabwo umuzi? Ntabwo cyangwa amateka ngiye. Watubwira gitifu w'uyu murenge turimo uko yitwa? Imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Urubyiruko, imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Ingengabitekerezo ya jenoside tuyirandurane n'imizi yayo yose, tuyitwike, ishye, ikongoke ubuziraherezo. Tugasubiremo. Ingengabitekerezo ya jenoside tuyirandurane n'imizi yayo yose, tuyitwike, ishye, ikongoke ubuziraherezo. Aho aho aho, mutima w'urugo. Umva se, ni nyampinga, ni mutima w'urugo, ni umugore ubereye u Rwanda, sinzatesha agaciro uwakansubije. Twese tugire gutya. Agafoto noneho, ariko ako kantu.